imbere hari ibintu by'agaciro gakomeye subiremo ngo gakomeye urugo bubatse udakurikije urugo Imana yatangiye ngo byede ruzakunanira amahitamo ubusore utwara udakurikije ba Yosefu uko bitwaye reka bibiri yavuga ngo uko tukoswe ni gicucu cabahamwe nubu mpfakazi ntukurikize ana uko yitwaye mu myaka 84 nini kase no bango buri gice cyacu cy'ubuzima harabahamye bagiciyemo ku buryo bi kandi babyitwaramo neza hanyuma baravivura ko ari inyangamugayo hanyuma babaduha hicitegerereza nutinda kubona urubyaro ntukurikiza Aburahamu Aburahamu byarangiye abaye sekuruza w'amahanga uwo mwanya nta wundi bawusimburanywaho batwikishije bajyaga babafata bakabashita ku biti bakabasiga amavuta bakarara bakira umuhanda bibira avuga ngo bambuwe ibyabo byose baba mu buvumo bazerera bambaye ubusa none uradukurikiye uri mu nzu yawe habaye iki nta ntare nta muriro nta ubu social media kugira discipline kuri telefone yawe nturebe pornography birakomeye nko guhangana n'intare ahubwo umunsi tuzahagararana nabo mu bwami tuzagira isoni kuko bo bihanganiye ibikomeye kuruta ibyo ducamo kandi baba intwari zo kwizera twebwe ni ikibazo cya discipline gusa ukavuga ati ibintu simbijya runaka ntituzakomeza kuba inshuti anzanira ibishuko ngiye kwitwara gutyo nibyo byonyine reka mbabwire ikindi kintu gikomeye mureba ko mu isi hari farmaso hari iriminati ubutinganyi buriho burazamuka ku kigero kitabaho mbese hari ibintu biteye ubwoba ku isi ikintu abakristo bahishwe nagira ngo mbahishurire nuko ngo ikaze mu izina rya Yesu Kristo ndagusuhuje wowe ukurikiye iki kiganiro ngushimiye cyane ko ugifunguye kandi nkwizeza neza ko ugiye kuryoherwa kandi ukumva Imana binyuze mu ijambo ry'Imana tugiye kumva akana gacika kurikira uduce twinshi twagiye twumva ku rugendo rw'Abisirayeli uburyo tugenda turuhuza n'ubuzima bwacu bwa buri munsi ushobora kuba utarumvise ibice byabanje manuka hasi mu mavideo yabanje utwo duce turimo uratwumva hanyuma niba twarabanye muri utwo duce twabanje reka dukomezanye muri aka gace gakurikiraho turi kumwe n'umushumba wacu Pasteur Désiré Pasteur Ikaze cyane murakoze cyane ntabwo ndivuge ngo wivuge kuko umaze kuba papa wacu mu mwuka kubijyanye n'ijambo ry'Imana by'umwihariko kuri aka gace hanyuma mbere uko dutangira reka tubanze dusenga Imana nyuma dutangire ikiganiro cyacu n'ikaze mu isengesho data mu izina rya Yesu kuba uduhaye ubuntu bwo kumva ijambo ryawe turabigushimiye turakwingize kugira ngo be hagati yacu duhe ibihe byiza duhembure mu buryo bwose ndagushimiye imigambi yawe myiza binyuriye mu kumva ijambo ryawe uduhindure udukorere byose kubw'ineza yawe mu izina rya Kristo Yesu amen Amen. Niba uri mushyashya gukanda subscribe cyangwa se niba ukoresha igifaransa kanditseho ngo s'abonner kuhakanda biroroshye cyane ko buri kiganiro kizajya kijyaho uwo mwanya kijyanye n'ivuga butumwa uzajya ukibona mu bambere kandi ufashwe neza cyane. Pastor, uyu munsi rero tujye kuvuga ku kahe gace. Cyambere nuko twabanza tukabwira abadukurikiye ko impamvu twahisemo kuvuga ku rugendo rw'Abisirayeli gucungurwa kwabayeho ni kubiri. Ni gutatu ariko ukuvugwa cyane ni kubiri Abisirayeli bava muri Egiputa no gucungurwa ko ku musaraba ariko nashagihe Imana ibaga inyamaswa ikambika Adamu na Eva nabyo byari gucungurwa hanyuma uyu munsi rero twahisemo muri ibi biganiro twahisemo kureba gucungurwa kw'Abisirayeli uhuriye no gucungurwa kw'itorero hanyuma twebwe bitwigisha iki niye nshingano biduha mu kwitegura gucungurwa kwa nyuma Yesu aje gutwara itorero nibyo twaganiriye mu biganiro byose byabanje ndabizi ko abantu benshi ntibakunda isezerano rya kera kubera ushize nyirango twavuze ko hari n'abantu bameze nk'aho ku bwabo ryakagombye kuba ryaravuye no muri bibiliya ahubwo ariko no gufasha abantu kugira ngo tubihuze turebe hari ikintu kimwe nagarutseho inshuro nyinshi nta giti cyabaho kidafite imizi iyo imiyagije kiba kizasenyuka
imizi yacu rero iri mu isezerano rya kera. Hanyuma Imana yatoranyije Isirayeli iduhaho icyitegererezo mu buryo bwo kubaha Imana. Niyo mpamvu n'umukiza wacu ari ho avuka. Igihe cyose rero tudahuje ukuri kw'ijambo ry'Imana n'ubuzima tubaho, turebeye ku Bibiliya avuga ngo Abisirayeli babaye icyitegererezo, ntabwo tuzaba abakristo beza. Numva rero nibyo twariho turaganira. Niyo mpamvu twagize umugisha wo kukugira nyine kugira ngo Umwuka w'Imana ajya gufashisha kubihuza n'ubuzima bwacu bwa buri munsi, tubashe kumenya icyo urugendo rw'Abisirayeli mu by'ukuri rwagombye kutwigisha. Kimwe mu bimbabaza cyane cyane mu karere k'ibiyaga bigari ni uko tubizi mu mutwe no mu mpapuro, inyuguti z'umukara ku mpapuro z'umweru ariko bidasa n'ubuzima bwacu. Twari kuba tugeze kure kuruta aho tugeze. Iyo twemeje ijambo ry'Imana rigahindura ubuzima bwacu, ntibibe inyuguti. Izi nyuguti z'umukara Imana ikazagitiva zikagira ubuzima mu mibereho yacu. Kutabyumva ni uko bigoye cyane, uko twabyigishijwe nabi Pastor. Wenda tugenda tu nibyombi. Arana iyobokamana dufate mu Rwanda ryahuye n'ibibazo byinshi. Cya mbere ryinjiranye n'ubukoroni, ryinjirana n'inkoni, ryinjirana na communication itari nziza. Hari ikintu twigeze kuvugaho, iyo ufashe iyo uri misiyoneri ugahita wereka abo ugiye kubwiriza kubaruta, kubarenze kubarenze uri hejuru yabo. Hakuramye Imana bashobora kukuramya. Ikindi iyo uzanye nk'ubu dufata ugiye kubwiriza Central Africa, ugahita wabwiriza mu Kinyarwanda. Si ururimi rwabo rwa gakondo, ntibigeze barumenya. Bazaza kwirota urubashize imyaka myinshi, bizabavuna. Rero ntekereza ko communication yabaye, mbese bazanye umuco wabo, ni abazanye iyobokamana. Hari ibintu byangombwa birengagije bituma ubutumwa bwiza butagera ku ntego. Haracyari icyizere ko byagororoka cyangwa bya kimwe mu bintu bigoye ni idini. Idini cyangwa se itorero iyo rikoreshejwe neza izana impinduka aho rikorera. Ariko iyo rikoreshejwe nabi rihinduka ikindi kintu kizana ibintu bitari byiza. Rero muri iki gihe turashima Imana ko dufite Bibiliya mu Kinyarwanda. Turashima Imana ko abantu benshi bajijutse bakwiye gufata ibizima akaba aribyo bagumana, ibitagenze neza bakabishyira ku ruhande, gusa bakamenya ko ubugingo buhoraho bubaho, bagakora ibishoboka byose ngo babwakire. Iri teraniro rero isi yose riri mu bihugu bitandukanye, hari abari mu biro, bari mu cyumba, bari mu nzira, bari hehe bose bakurikiye, bafite inzara n'inyota yo kumva icyo Imana ashyize ku mutima wawe Pastor. Ubushize twavuze ku rugendo rwo bageze mu butayu, aho bahuye n'amazi y'Imara, bakajya bagahura n'amazi ya Meriba, bakabona inkwari z'inturumbutsi. Twavuze ku mabwiriza y'ibanze ku bijyanye n'imibanire. Wari amategeko n'abiri, irya mbere no gukunda Imana, irya kabiri no gukunda mugenzi wawe. Hanyuma uyu munsi rero tugiye kuvuga ku bijyanye n'ihema. Ihema ni rya hema ry'ibonaniro. Yego. Okay. Ihema turarivugaho ibintu byinshi nka birindwi. Hanyuma ndashaka kubinyuramo muri make. Ikaze cyane. Mbere yuko mvuga ku ihema, nagira ngo mbwire abadukurikiye, umuntu agizwe n'ibice bitatu: umwuka, ubugingo n'umubiri. Tugaruke kuri rya yobokamana ryacu. Njye maze imyaka 35 mu rusengero rumwe, ndi umukristo waho. Ariko batwigishije kwihana kuva ninjira kugera uyu munsi. Noneho kibaza umuntu umaze imyaka 35 acyigishwa kwihana, cyangwa akwiye kwigishwa gukunda Imana, akwiye kwigishwa kubaka ubusabane n'Imana, akwiye kwigishwa gutanga ko bizana umugisha kuruta guhabwa, akwiye kwigishwa gutegura generasiyo ikurikiyeho, akwiye kwigishwa gusiga umurage mwiza, akwiye kwigishwa gukora nk'uko Yesu yakoraga. Ariko kuko icyo nta muntu utanga icyo atahawe, abatuzaniye ubutumwa bwiza batubwiye kwihana, ariko hari ibindi bice bigize umuntu nabyo bikwiye akwiye kugeramo. Reka mbihinire mu ijambo rimwe: batwigishije kwakira Yesu nk'umukiza, ntibatwigisha kwakira Yesu nk'umwami w'ubuzima bwacu bwose. Aho niho habaye ikibazo, kandi icyo dukwiye kugikosora, kuko igihe cyose tutazagikosora ubukristo buzatanga umusaruro utari mwiza.
kandi nakubwira ibintu byinshi cyane bigaragaza ko ubukristo butageze ku ntego. Hanyuma icyo nagira ngo mvuge rero ku ihema, nagira ngo mbwire abadukurikiye ko ihema ryari rigizwe n'ibice bitatu: hanze, ahera na hera cyane. Umuntu agizwe n'ibice bitatu: umwuka, ubugingo n'umubiri. Wow. Abantu benshi bigishijwe kuza mu rusengero ntibabwirwa ko naba ari urusengero inyuma y'urusengero. Noneho tukubaha Imana iyo tugeze mu nkutenye twubatse, twaba turi hanze yazo tukaba twebwe ngo tukitwara uko dushaka. Igihe uzasobanukirwa ko nawe uri ihema inyuma y'ihema, ubuzima buzahinduka, kuko kubaho kw'Imana kuzajyana nawe mu bucuruzi, mu muryango, ureza abana, uri kumwe n'inshuti. Uzajya wumva kubaho kw'Imana mu buzima bwawe. Icyo gihe bizagufasha nyine kubaho uyubaha, bitari nko gutinya kukugeza imbere yayo mu rusengero. Amfite batwigishije Imana iba mu rusengero, itaba mu cumba muryamamo, itaba mu modoka ugendamo, mu biro, itaba muri telefone yawe. Ku buryo umuntu ashobora kurara areba pornography, hanyuma yagira mu rusengero agahita aba umwana mwiza. Umuntu ashobora kugambana hirya, akagambanira umuntu rwose agatakaza akazi cyangwa ibindi bintu bibi bikamubaho, hanyuma ku rusengero akaba ari umukozi w'Imana, agahita ahinduka umukristu rwose wizewe kandi. Rero ntekereza ko dukwiye guhuza ihema n'ihema umubiri wacu, hanyuma ihema ry'urusengero rikaza nyuma, bizadufasha. Mu ihema rero, ibintu ndi buvuge ku ihema, ihema hari amabwiriza Imana yatanze ku bijyanye no kurema ihema. Icya mbere nagira ngo mvuge ni uko Mose yubatse ihema akurikije icyitegererezo yakuye mu ijuru. Imana yamweretse ihema ryo mu ijuru, twabyita nk'igishushanyo mbonera. Yego. Okay. Kugira ngo inzu yubakwe bari bishushanya, hanyuma bakubaka bakurikije igishushanyo. Ikibazo ngira ngo mbaza abadukurikiye, hajya twebwe ibyo dukora tubikurahe? Wubaka urugo ukurikije, uyobora abantu ukurikije, ubusore bwawe ubutwara ukurikije, urambagiza ukurikije. Iyo wahindutse ihema ugahinduka urusengero rw'Imana, ukurikiza icyitegererezo cy'ibyo mu ijuru. Abadukurikiye bari bwumve yenda mbacanze kuko ijuru riba kure, ariko biba mu hano. Imana yarabyandikishije irabitwegereza. Reka nguhe urugero. Iyo umuntu akoze smartphone muri Amerika, Iburayi cyangwa ahandi bazikora, ahita asohora agatabo kavuga uko ikoreshwa. Televiziyo nuko, firigo nuko, byose. Nta gikoresho na kimwe kitagira kataloge. Yego. Imana yatubwiye uko tuzatwara ubuzima ikurikije ihita iduha kataloge, ijambo ryayo. Ariko kubisoma byaranze. Byaranze. Dushobora kuzira rero ko tudakunda gusoma, dushobora kuzira ko tutabifitiye umwanya, ko tutabihaye agaciro, ariko Imana ntabwo yabibitse mu ijuru ahantu hatagegwa, yabiduhaye mu ijambo ryayo. Tuzazira kutagira amakuru. Ariko yarabiduhaye. Yeah. Mose yubatse ihema akurikije icyitegererezo cy'ibyo yakuye mu ijuru. Ntabwo yigeze akora ibivuye mu bwenge bwe. Igihe cyose tuzakora ibidahuye n'ibyo Imana yaduhaye, tuzakora bibi. Tuzakora ibivuye mu bwenge bwacu, tuzakora ibiri mu nyungu zacu. Tuzakora amakosa. Mose yubatse ihema akurikije. Nubwo twahinira aho, numva nshaka kubaza abantu badukurikiye ngo twebwe tukubaka dukurikije. Urugo wubatse udakurikije urugo Imana yatangiye mu ngobyi y'Edeni, ruzakunanira, ni amahitamo. Ubusore utwara udakurikije ba Yosefu uko bitwaye, erega Bibiliya ivuga ngo uko tugoswe ni igicucu cy'abahamya. Nuba umupfakazi ntukurikize Ana uko yitwaye mu myaka 80 nini. Nuba umutambyi ntukurikize Simeyoni kuko basize babyanditse. Nuba umucuruzi ntukurikize Dorukasi.
no nuba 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 umuyobozi mu buryo busanzwe bwa politiki ntukurikize Daniel uko yitwaye ayoboye uhuga 120 nuba mwiza mu maso donc nubwira isura nziza babandi beza ntukurikize Esther bizakugora nubwo mukoresha wikoro cyangwa mu ntukurikize Zakayo bizakugora nta na kimwe yasize atavuze twebwe ihema ryacu tujyubaka dukurikije pasano bwango buri gice cyacu cy'ubuzima hari abahamye bagiciyemo ku buryo bi kandi babyitwaramo neza hanyuma baravivura ko ari inyangamugayo hanyuma babaduha hicitegerereza nutinda kubona urubyaro ntukurikiza Aburahamu Aburahamu byarangiye abaye sekuruza w'amahanga uwo mwanya nta wundi bawusimburanywaho haba mu isezerano risha niwe sekuruza w'amahanga Bibiliya avuga ngo yize y'Uwiteka abimuhwanyiriza no gukiranuka. Amen. Nitutamureberaho icitegerezo ihema ryacu ntirishoboka. Paulo yaravuze ngo gorufatiro ngo nitwubakisha amabuye, ibyatsi n'ibindi bintu. Ngo buri gikorwa cyose kizageragezwa n'umuriro. Hari abantu benshi bakora imirimo bavunitse kandi izasigara mu muriro. Imirimo yarabavunye ariko ntibazayigororeko. Pasanyemerera abantu badukurikiye ari kibazo nyiza kubaza ubushize twagitindaho cyane tuza kuvuga aho tuzakigarukaho nidufata ubuzima bariya abantu ngo ndimo ndabariza umuntu ushobora kuba abikurikiye cyane cyane babandi twavuze ubushize ku isezerano rya kera basa naho kurikurura ngo bumve ko rigifite agaciro mu ijambo ry'Imana bibagora niba ari kubagora niba ariko nabyite cyangwa se batabyumva niba bariya batubanje niba komeza kutubera ikitegererezo nk'uko ihema n'ubundi turibonye hari umushora kukubaza pastor ati system aba system ikirere cyangwa si bakoreragamo itandukanye niyo twebwe uyu munsi turi gukoreramo mu buryo mu ngingo mu nguni zose zose z'ubuzima ahubwira tubwe ibyo bintu urumva nge ndi bubihuze nte n'umuntu w'icyo gihe social media itabagaho n'umuntu w'icyo gihe ubugome butari buriho nk'uko ubu buriho n'urugero nk'umuntu w'icyo gihe nyine uburyo bw'imibereho buratandukanye uwo muntu arakubwira ati ngira ukuntu ndi bibihuze kandi tutarabayeho kimwe tutarabayeho mwisimwe tutarabayeho ubuzima bumwe ibyo bintu birashoboka bite ico kibazo ubajije wacibaza caba kigaragaza kudasoma bibiliya ibyo baciyemo nibyo bikomeye kuruta ibyubu bajugunyiwe intare ubwo umuntu dukurikiye hari intare iri imbere ye bakerejwe inkerezo batwikishije bajyaga babafata bakabashita ku biti bakabasiga amavuta bakarara bakira umuhanda Bibiliya ivuga ngo bambuwe ibyabo byose baba mu buvumo bazerera bambaye ubusa none uradukurikiye uri mu nzu yawe habaye ikiza nta ntare nta muriro nta ubu social media kugira discipline kuri telefone yawe nturebe pornography birakomeye nko guhangana n'intare ahubwo umunsi tuzahagararana nabo mu bwami tuzagira isoni kuko bo bihanganiye ibikomeye kuruta ibyo ducamo kandi baba intwari zo kwizera twebwe ni ikibazo cya discipline gusa ukavuga ati ibintu simbijya runaka ntituzakomeza kuba inshuti anzanira ibishuko ngiye kwitwara gutyo nibyo byonyine ntekereza ko uwagaruka kireye gihe cyabo akakizana hakomera imbago ni bake basigara babihagazemo rero ntekereza ko dukwiye kubaka dukurikije ahubwo twebwe Imana yaduhaye amahirwe yose tuyakoresha nabi ntibidusaba kujya muri Somalia muri Al-Shababu kandi bo bakoreye mu iterabwoba ritabaho reka ngwe nk'urugero gukuva mu kinyejana cy'ambegweza mu kinyejana cya gatatu umwami yari umwami w'i Roma gusa noneho iyo bavuga ko hari undi mwami yitwa Kristo byari icyaha gihanwa n'amategeko cyo umwami yagomba kuba umwe umwami yari umwe gusa w'i Roma iyo wavuga ko hari undi mwami wabaga ugomye bya gusaba gupfa kandi barakiranutse urabyumva ariko ko abantu ashobora kudukurikira ariko abihuza cyo yarakeneye gusobanurirwa neza ko igihe harimo ahubwo aricyo cyoroshye kurusha icyo gihe cyabo bantu baba nicyo kintu nico bakwiye kumenya Imana yaduhaye amahirwe yose yaduhaye internet iduha smartphone iduha indege iduha imodoka duhuzima ibyo bintu byose byakagombye kuba bidufasha ahubwo kuba beza kurutaho none nibyo bitugira babi kurutaho
nukudaha agaciro ibyo Imana yakoze mu buzima bwacu. Nitwiga kumenya ko iyo wakiriye ubwami muri wewe ukoresha amahirwe yose ubonye ku nyungu z'ubwami bw'Imana. Rero ihema baryubatse bakurikije icitegererezo cy'ibyo yabonye mu ijuru. Basi dufashe mu bintu byari biri mu ihema bimwe na bimwe, hanyuma biduhurize n'ibiri mu buzima bwacu n'ubundi twinjiyemo imbere ariko mu ihema. Yego. Ihema ryagiraga ibice bitatu. Hanze habaga igicaniro, hanyuma hagati habaga abatambyi bakora imirimo ya buri munsi, hanyuma hakaba ahera cyane habaga isanduku y'isezerano ifite irimo ibintu bitatu: inkoni yarabije, manu n'amategeko. Muri ibi bice bitatu, igice ahera cyane niho Imana yavugira rimwe mu mwaka. Umutambyi mukuru yinjiragayo akabanza gutamba icyo gitambo, agatamba ibitambo by'Abisirayeli. Hanze ho bahora batamba buri munsi. Umuryango winjira aho hanze wari munini, wapimaga metero 12. Abisirayeli bose bagomba kuza bakazana ibitambo byabo, bagasaba imbabazi. Aho ni inyuma mu mubiri. Reka tubihuze na mbabarira yuje kwihana ibyaha. Isengesho Imana idashobora gusubiza inyuma habe na rimwe ni isengesho risaba Imana imbabazi. Wow. Ariko iyo urenze ahera ugomba kugera iyo urenze hanze ugomba kugera ahera. Icyo gihe ni ukumenya ko turi abami n'abatambyi mu bwami bw'Imana. Imana iragutoranya hirya yo gukizwa. Imana igutoranyiriza gukora imirimo myiza yose muri Kristo Yesu. Hanyuma kugera ahera cyane, rero Yesu yabwiye umusamariya akazi ngo igihe kiza kandi kirasohoye. Abasenga data bakwiye kumusengera mu mwuka no mu kuri, si mu misozi ya kwa Yakobo, Samariba yabo, si Yerusalemu. Oya, ni mu mwuka no mu kuri. Iyo umuntu asenga akwiye kurenga igice cyitwa umubiri, akwiye kurenga amarangamutima akagera ahera cyane, agasengera mu mwuka. Isengesho risengewe mu mubiri rigira agaciro katari kenshi, keretse ari imbabariro gusa. Ariko ibindi tugomba gusengera Imana ni umwuka. Abayisenga bakwiye kuyisengera mu kuri no mu mwuka. Hanyuma iyo umuntu ageze ahera cyane, rero birumvikana ko aba afite amategeko y'umwihariko. Ubundi iyo umuntu amaze gukizwa ntaba akiyobogwa ntukice, ntugasambane. Oya, ahubwo Imana ikubwira, iguha amategeko y'umwihariko ikurikije, kandi ayo yaguhaye simpa bitandukanye. Yenda ngiye ngira imbaraga zo kwihangana, sibyo wakwihanganira wowe. Niyo mpamvu iguha amategeko y'umwihariko. Iyo ugeze ku Baroma 12 umurongo w'icyenda, ubona hari amategeko atandukanye na ntukibe, ntugasambane. Baravuga ngo kubyo gukunda bene data mukundane rwose, kubyicubarira umuntu ashyira imbere mugenzi we, umuntu yasonze umugaburire. Baravuga ngo bavuga ibintu amategeko y'ubuzima busanzwe tugomba kwitondera niba tuzi icyo Yesu yakoze mu buzima bwacu. Numva nshoboye kurezima nibyo byari birimo, ni ku ihema ryari rikoze. Hanyuma ikintu gitangaje, rero sinzi niba abantu badukurikiye bari bakizi. Iyo urebeye inyuma nta kintu cyasaga nabi nk'ihema inyuma. Inyuma ryari ritwikiriwe n'uruhu rw'inyamaswa yitwa tahashi nyirano. Cyari ikintu cy'amadowadowa gisa nabi kidafite isura. Ariko igitangaje, ibintu byose byari imbere byari zahabu. Muri iryo hema risa gutyo. Yego, ibintu byose biri imbere byari zahabu. None ubu dore ukuntu twabicuritse, bya bintu bibi by'umukara twabizanyemo imbere, zahabu tuyishyira inyuma. Twarabicuritse. Mu rusengero tuba turi abatagatifu, dusa neza, kugira ngo ni zahabu. Buri dini ryose ritangiye na buri torero baba bavuga ko bazanye ubwami bw'Imana n'ububyutse, mbese baramasika ubona ari zahabu inyuma. Ariko imbere hari umukara. Ndabizi ko abantu badukurikiye, abantu benshi bakomerekeye mu matorero kuko binjiyemo imbere basanga nta zahabu irimo, bari bizeye ko. Tubihuze n'icyo Yesu yavuze. Pawulo yaravuze ngo ubwo bwami tubutwaye mu nzabya zibumba.
imbere hari ibintu by'agaciro gakomeye subiremo ngo gakomeye ubwami bw'Imana yabuviriye amaraso ku musaraba kugira ngo buduhe byaramuhenze Imana byasabye ko yicisha bugufi ivukira mu nda y'umugore abize impamvu abayuda babyanze bavuga ati twe dutegereje imisiya azaza ari umwami azaza agahita aca agasuzuguro tugahita tuba igihugu gikomeye akazana ubwami none I Betlehem mu muvure w'inka I Galilaya mu buvumo ibishoboka ntabwo bibaho ariko imbere yari Imana amen yari Imana amen ubwo bwami iyo bumaze kutwinjiramo rero uba wakira ikintu cy'agaciro Yesu yaravuze ngo byakumarira iki kunguka iby'isi byose ukazabura ubugingo buhora Imana yaduhaye ikintu cy'agaciro amen yaduhaye ikintu kitagura amafaranga isi itunze ibintu byose isi ifite ibintu byose ariko agakiza ni impano y'Imana n'ubuntu Imana igira kubwakira Pastor isi binaniza iki kwakira icyo kintu cy'agaciro kandi mu buryo bugaragara ko mu by'ukuri ari ubutunzi bukomeye ntabwo mbifitiye igisubizo kuko gukizwa n'ubuntu ushobora gukizwa mama wawe ntakizwe ushobora gukizwa mubyara wawe ntakizwe ushobora gukizwa papa ntakizwe n'ubuntu Imana igira byo guhitamwo no gutoranya ubuntu hanyuma icyo nashaka kubwira abadukurikiye wahawe ubwo buntu abufate na yombi akomeze abufatana agaciro kubera iki Satani ikintu afuhira n'umuntu yabwakiriye reka dusubire mu ijuru Satani yari afite akiri Lucifero yari afite ubutware afite n'ubushobozi hanyuma ubwibone butuma atakaza ubutware cy'agaciro cy'agaciro yari afite Imana ikintu itanze nticicuza ibi gitanze biba birangiye ntigisubirana niyo mpamvu umuntu ahanura kandi asambana kubera impano yarayiguhaye ukwijira birakureba noneho Imana ifata bwa butware yari yarahaye Lucifero irema umuntu irabumuha Satani umujinyi uramwica avuga ati hari umuntu ufite ibyo nambuwe nzakora ku buryo tubibura twembi ahita akoresha uburiganya araza akora ku buryo wa muntu atakaza ubutware yahawe hari abantu batumva Adamu uwo yari ariwe Imana yaravuze ngo tureme umuntu ase natwe agira ishusho yacu abe nk'umwe wo muri twe nubwo Adamu yari ikiremwa ariko yari afite 95% y'ubumana mwibuke ko Imana ari umwuka na Adamu nawe 95% ye yarigizwe n'umwuka gatanu ku ijana akaba ari umuntu noneho umunsi akora icyaha yatakaje 90% y'ubumana asigarana ubuze yasigaranye iki aho umubiri uhita uyobora byose mbibutse ko ingobyi ya Edeni ntano yari itandukaniye n'ijuru byose byari kimwe tuzabimenya ejo bundi mu ijuru risha n'isinsha buriya iyo uvuye mu cumba cyawe ukaza muri salo hose ni mu nzu haba ari iwawe ntanu bizaba bitandukaniye Adamu yatakaje ibintu bikomeye kugira ngo Imana ihite isibanganya n'ibimenyetso itayimura ingobyi ya Edeni irayitwara yarayibitse ahantu niyo yitwa paradizo abantu bera baruhukira abagize amahirwe yo kuhagera aho hantu cyangwa kugira iyerekwa kuri ho ntibwira ntumenya iminsi iyo ubajije Aburahamu arakubwira ngo kuko numva naje ejo mba rero ko nkihagera nta hantu hatandukaniye n'ijuru hari umunezero ni ukuvuga ngo rero Pastor uwo munezero ba Aburahamu n'abandi bafite muri paradizo ni wo wari waragenewe Adamu muri Edeni mubwire ko Imana kuza gusura Adamu mu ngobyi ya Edeni nta protokole yari irimo barumva tureme umuntu ase natwe abe nk'umwe wo muri twe ni ukuvuga ngo muri serekere y'Imana Data na Yesu n'Umwuka Wera harimo uwa kane yitwa Adamu uwo ni wari umugambi w'Imana hanyuma ikintu abakristo bahishwe nagira ngo mbahishurire nuko Imana yadusubije mu ngobyi ya Edeni kubwo kwizera kuko iyo wizeye Kristo ubwo ndiho ndahuza bya bintu by'agaciro wakira
natangiye mvuga ko ihema inyuma ryasaga nabi ariko imbere ririmo zahabu iyo zahabu niyo ndiho ndasobanura ibintu by'agaciro biri mu imbere dukwiye kwakira. Adamu yambuwe ingo bamukuye mu ngo bya Edeni kugira ngo atajya kugita ishubugingo none hakaramira mucaha iteka ryose kuko gupfa n'ibyari birimo niyo mpamvu urupfu utakirwa mu marangamutima yacu. Yakoze icyaha atandukana n'Imana yego, ariko hari ikindi kintu cyasigaye mu ngo bya Edeni ni igiti cy'ubugingo. Yariye kukimenyekanisha ikibi n'iciza, hasigaye igiti cy'ubugingo. Iyabijyaho byombi, umuntu yari kuzarama iteka ryose akaramira mu cyaha. Imana yari kubigize isheke totali. None ikora ku buryo imwirukana vuba vuba, yashira inkota n'umukerubi urinda arirukano. Ariko Yesu yaje kutwinjiza afite agakiza karenze kubabarirwa ibyaha nuko batwigishije nabi. Iyo wakiriye agakiza ugaruka mu ngo bya Edeni kubwo kwizera. Iyo ugarutse mu ngo bya Edeni rero ujya ku giti cy'ubugingo. Yesu yaravuze ngo ninge bugingo, ndi umutsima utameze nk'uw'abasogokuruza bariye mu butayu bagapfa, undi azahoraho iteka ryose. Nibyo kurya bizima, ni ibintu bizima twakira. Ubu rero ntituzapfa iteka ryose, tuzahoraho iteka, tuzabanaho nawe. Ubugingo bwacu buhishanywe na Kristo mu Mana. Yarabutwaye nubwo turi inaha ubona bisa nabi nk'ihema nk'inyuma, imbere harimo zahabu bigaragara nk'ibitumvikana nk'ibitasobanutse. Niba hari ikintu gifite agaciro gakomeye ni itorero riri mu isi. Araririnze, ararikuyakuya, azagisha ritagira ikizinga. Buriya ibibazo byose ubona mu matorero ntibiba muri Kristo Yesu. Umugeni wa Kristo Yesu ntabifite, biriya biri mu nyungu z'abantu. Ahubwo bareba ukuntu ba management yabyo, kuko uramutse ukora na business waba warakoze business plan. Sibyo, bagerageza batange service nziza, customer care yabiteguye neza, batange care kuba baha amaturo. Ariko mu itorero rya Kristo nta kibazo kihari. Ararikuyakuya, azagisha ritagira ikizinga. Reka mbabwire ikindi kintu gikomeye. Ntureba ko mu isi hari farmaso, hari iluminati, ubutinganyi buriho burazamuka ku kigero kitabaho. Mbese hari ibintu biteye ubwoba ku isi, buri gihugu cyose kigerageza kwigarurira isi. Hariya nibyo bivugisha ku bwami bw'Imana bukihari. Itorero ataragishira, Imana itaravuka, Kristo aracara umwami, cyayoboye amavi yose arapfukama. Amen. Ijuru yasize arige, isi arayicungura, amanuka ikuzimu, abohora abera, aracara umwami hose arahafite. Mbese biriya bizajya byimaraho, bizajya byimaraho. Nta nubwo dukwiye guhora dufite ubwoba, ahubwo tumenye ni iki cy'agaciro cyari mu ihema, ni iki dukwiye kwitaho. Nayo Satani ngo Satani ni ikiremwa, nta nubwo ari umuremyi, nta nubwo abera hose icyarimwe. Nuko afite abadayimoni benshi atuma ku isi hose, ariko ni ikiremwa. Umuremyi aracara. Amen. Amen. Dusoza cyangwa se dusubika, kambyite gutyo. Ihema Imana irishyiraho, Imana ishima ko habaho ihema ry'ibonaniro. Pasti intego yari iyihonde. Urabona hari ibintu bitatu by'ingenzi. Ikintu cyose kiri mu isezerano rya kera caro presenta Kristo. Ni iki cyateye Imana kumva ko hagomba kubaho ihema ry'ibonaniro? Uribuka ko mu ngo bya Edeni byasaga nk'aho Imana igize isheke. Reka tubivuge mu mvugo nziza. Imana umuntu yatengushe Imana, ibyo yashakaga gukora ntibyashoboka. Yego. Imana yita itegura umugambi wa kabiri. Ndavuga tumva rero ubu nubwo hano Adamu ampemukiye, ariko nzashaka Adamu wa kabiri. Kandi we ntazubaka ibintu bifadika, ahubwo umuntu azahinduka urusengero. Yesu yaravuze ngo umuntu nankunda nzaza njyewe na Data n'Umwuka Wera duture muri we. Mu ihema habagayo isanduku nk'uko navuze, ahantu Imana ivugira hari n'ibiyiro presenta, ariko ubwami butuye muri twe. Amen. Ntangira navuze ngo
abantu bubaha Imana bageze mu nsengero za zusanzwe ntibamenye ko nabari urusengero. Domini hari abantu bafite agaciro gakomeye mu bwami bw'Imana. Amen. Ntibisaba amashuri, ntibisaba umutungo umuntu afite. Abera n'abantu bafite agaciro gakomeye. Ntanga urugero uribuka Petero yafashwe abera basenze aho basengeye haranyeganyije. Marayika amanuka muri gereza aravuga ngo abera babyanze ntabwo uri bupfe. Yafashwe na Herode ngo abera bagira umwete wo gusenga. Bibiliya iravuga ngo Petero iminyururu imuvaho inzugi zirikingura ngo akagira ngo ari hararota. Ubu turamutse dusenze abera bapfukamye bagakoresha ubutwari bahabwa. Ihaba impinduka nyinshi. Dukwiye kumenya agaciro Imana ahaye itorero. Icyo bazakingirana mu isi no mu ijuru bazagikingirana. Turi abantu bafite agaciro gakomeye. Amen. Dutangira hari ikibazo wigeze kumbaza, reka nze nkingarukeho. Naravuze ngo impamvu abantu banywa inzoga zikabaryohera bagasambana bakumva biraryoshe, bakidagadura mu byabo bakumva ni sawa, bakinezezamo ku itorero rihari. Umunsi itorero ryavuye mu isi, isi izerekana ubugome bwayo. Watubwiye ijambo rikomeye ngo itorero rizajyana n'uburyohe ubwo ari bwo bwose bwose. Kuko umwuka wera niwo uzana amahoro n'ibyishimo no kugwa neza. Ni ukuvuga ngo abantu ubugome bwose babitse, ubugwa neza buzashira. Bazabemerewe kuburekura cyangwa kubugaragaza. Amahoro atangwa n'umwuka wera. Ahari kuko itorero rihari. Ni ukuvuga ngo umunsi amahoro azahita abura. Ibyishimo abantu bishima kuko umwuka wera ahari. Umunsi itorero ryagira izajyana n'ibyishimo. Mbese ya zahabu yose yari ihari izagenda, ububi buzagaragara. Niyo mpamvu ngewe nzi kubana n'Imana neza, nkaba nzi kuri umurokore mwiza, n'ibirenge nabikoze. Turabahesha b'umugisha. Amen. Turi abantu Imana yizeye idutuma mu isi kugira ngo tuyihagararire. Nubwo hari igihe tuyitenguha. Dukwiye kumenya agaciro kacu. Noneho ari ukuntu natwe twisuzugura dukurikije iby'inyuma nyine. Yego. Kuko turanye n'umuntu ufite umuturirwa, kuko wabonye imodoka nziza ugahita wumva uraciriritse. Wapi? Amen. Buriya impamvu abantu badakora impanuka nyinshi mu muhanda, hari abakecuru batagira imodoka barara bamanitse amaboko, impanuka zitaba. Basengera imihanda batagira imodoka, nta na gahunda yo kuyishaka, ahubwo bafite bo bumva bafite iryo shyaka gusa. Hari abantu basenga imigambi ya Satani ikaburizwamo. Hari abantu babeshejeho isi batagaragara, batazabyubahigwa, batabihemberwa, nta n'uzabamenya. Ariko Imana yabashizemo umutwaro wo kuzana impinduka nziza mu isi, n'abambasaderi b'Imana mu isi. Pawulo yaravuze ngo ni kuko turi intumwa mu cyimbo cya Kristo. Umuntu w'Imana arubashwe. Atuma amahoro ahari, atuma ibyishimo, atuma iterambere rigegwaho. Yego, reka dusubike pasite. Hanyuma rero mu murongo nk'umwe cyangwa ibiri, aka gace kavuga ku ihema ry'ibonaniro, uburyo tugahuza n'ubuzima bwacu bwa buri munsi, washaka ko abantu bakuramo iki? Washaka ko abantu bumva iki cy'ingenzi? Intego yari iyihe y'abantu bagomba gukuramo? Hanyuma dusoza. Harimo ibintu byinshi, reka mvugemo bike by'ingenzi nko kumbwiye. Icya mbere, duhindure imyumvire. Tumenye ko hirya y'urusengero, hirya y'ihema, natwe turi ihema. Icya kabiri, ni ukumenya imbere mu ihema hari zahabu, hari ibintu by'agaciro. Pawulo yaravuze ngo iby'icubahiro, ibishimwa, ibintu ngo byabere byo duhora dutekereza. Yego. Hanyuma icya gatatu abantu bakwiye kumenyamo, ntiduciriritse. Nubwo inyuma ihema ridasa neza, imbere harimo zahabu. Hanyuma ikindi dukwiye kumenya, ihema mu bantu ni Imana mu bantu. Hari ukuntu nkunda ukuntu ihema ryabagamo hagati, imiryango 12 ikikije, kubaka amahema bakurikije uko ihema rimeze. Bose bagombaga kuba bareba ku ihema, imiryango y'amahema yabo ireba ku ihema, aho umuntu wose yabagari ishobora kubona ihema. Ni gute tutura muri karitiye abasinzi bakahaguma ntibabone Imana? Ni gute ukorera muri serivisi ukazahamara imyaka 5 batazi kuri umurokore?
tubihuze n'ico Yesu yavuze turitabaza ari ku gitereko cyaryo turumunyu w'isi turumucuvira amahanga turumudugu dutabasha gutwikira umuntu w'Imana yakagombye kugera ahantu aho gutinya abaruzi ahubwo abaruzi bakahunga bakagenda niko bya niko Imana yiteguye aho kugira ngo we abahunge ahubwo bo bakamuho niwo mugambi Imana ari ifite ariko iyo urebye kuko tutazi agaciro k'ibyo dufite imbere tutazi ubutware dufite tutazi icyo Imana yakoze nibyo nifuzaga ko abantu bamenya hanyuma buri wese ahari namenya ko ari ihema ubwami bw'Imana buzaza afite ihema ryasobanuye Imana mu bantu uzi ko Yesu Musa avuka nkunda ukuntu abera hose icyarimwe nyine yari mu kirere n'abamarayika aririmba yari inyenyeri iyoboye abanyabwenge yari uruhinja ruryamye mu bwato hanyuma abamarayika baririmba ngo mwijuru icubahiro kibi cy'Imana n'isi amahoro abe mu bo yishimira hanyuma Bibiliya ikavuga ngo umunezero wayo ukubana n'abantu uko ihema ryabaga hagati mu Bisirayeli niko Imana ibana n'abantu kandi ikabinezererwa kubiri iri mu bantu icyanyuma rero icyanyuma nuko habagaho abarewi n'abatambyi berejwe umurimo w'ihema ni nako umuntu wese akwiye kumenya ko turi abami n'abatambyi mu bwami bw'Imana ikindi bakwiye kwigamo nuko buri wese akwiye gukorera mu mpano ye akamenya ngo ngiye Imana yantoranyirije iki muri ubu bwami bw'Imana mu isi twese ntituzaba abapastoro tuzaba abaririmbyi tuzaba abahanuzi ahubwo ibyo ukora ubikorera mu mpano yawe hanyuma ikindi gikomeye ni ukwambara bambaraga ibyihariye kandi byose biroperezanta Imana bigaragaza Imana dukwiye kwambara kwera birumvikana imyambaro yacu ikaba reka nsubiremo ntabwo duciriritse turi abantu b'agaciro mu bwami bw'Imana amen turi abantu bakwiye kumenya agaciro twahawe tukamenya n'ibyo tubitse hanyuma ni reka mbwire Dominic icyubahiro cy'Imana kiraremera iyo Imana ihari hari ukubaho kw'Imana aho biraremera wumva nyine buri ingungu ivuga cyane n'irimo ubusa irimo ikintu ntivuga irimo ibintu nyine bituje dukwiye kumenya agaciro k'icyo twahawe reka mbashimire mwese nkunda gusoza mvuga ijambo rivuga ngo ibyo dukora byose udukurikiye mu mirimo yose mu bintu byose urimo uyu munsi udukurikiye ndagira ngo nkwibutse kandi interuro nzakomeza kuyivuga isi tuzayivamo ibyo ukora ibyo wibwira ibyo utekereza ibyo ugambirira isi tuzayivamo ukwiye gutekereza uko uzayivamo umeze ukwiye gutekereza mu gihe ukiyirimo icyo usabwa gukora ni buri kwigukora nkuko bikwiriye pasa turagushimiye cyane ariko nubundi turacyakomeza kugushimira tuzakomeza tugushimira n'utundi duce dukurikira reka mbashimire mwese abo twabanye mu kiganiro mwakoze cyane Imana ibaho umugisha aka na gace kamwe muri twinshi twagiye twumva wenda na duke dusigaye ntabwo tuzuko tungana pasteur zatubwira tujyanye n'urugendo rwa bisere uburyo turuhuza n'ubuzima bwacu bwa buri munsi pasteur watusengera nyuma tugasoza data mu izina rya Yesu abadukurikiye benshi bakumenye nk'umwami n'umukiza ndasenze kugira ngo ubahe ibintu by'agaciro imbere muri bo ijambo ribasohotse mwari bari ryiza ibyo bakoze bibonekera abantu bose ko ari byiza ijambo ryawe riravuga ngo tugire ingeso nziza no mu bapagani kugira ngo nubwo batuvuga nabi badusebya nibabona imirimo yacu myiza bahimbaze data wo mu ijuru dushoboze kubaho uburyo butuma uhimbazwa ineza bibane na buri wese intege nke zacu zihindura imbaraga kandi kuba waraduhaye agakiza warakoze ariko wifuza umurimo w'impinduka kugeza ubwo dutunga zahabu imbere muri twe ibintu by'agaciro bishobora gutuma ubwami bw'Imana buza aho tugeze hose urakoze mu izina rya Kristo Yesu amen wowe usozanyije natwe iki kiganiro reka ngushimire kandi ngusabire umugisha by'umwihariko nawe mu biganiro byacu by'ubutaha shalom shalom shalom